Kambara kamba, bankubwire. Mama yangu, game over. Ni wowe. Igicucu kiri muri aha. Uri kumbaza iki? Ne. Urampamagara umbaza iki? Hari ideni ryawe nkumbamo? Amazi. Hariyo deni. Nshaka kugusomera nkaguha ukuri. Usomera. Pediatre ntabwo. Nkaguha ukuri. Ukwiye kuri se uraje Wowe kumbaza. wowe n'inshuti zawe. Izihe se uraje kumbaza iki? Ziriya nyerebende mwirirwa mugendana. Mama Se yangu, mwari muzi yuko game mwari muzi over. ko ntazashaka? Ase uri Urongeye gukora igikwe. Man, ntukambwire ngo nyirebende, man. Ngiye gukora igikwe. Nakubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Ubu urandamukiye, urandamukiye. Ejo bundi ibintu byakubayeho ntabwo ubizi, ibintu byakubayeho ntabwo ubizi. Kamaze mubwize ukuri. Njyewe ujye ubanza unkure mu kanwa kawe, nta kintu mvugana nawe, nta mafaranga mfitiye, nta ndo ntwitiye, reka mbanze mubwize ukuri. Wowe wabuze, waranagumiwe, waheze ku Nakubwiye ngo ishyiga. Satani Oh, ni ibiremwa wabuze by'Imana n'umuntu yashyizeho, mwaramutse. ibaha power, Ahubwo ibaha reka imbaraga. mubwize ukuri. Ubu ugiye kubyara none ufite nk'imyaka, ubwo reka ugira Imana, wabuze n'umuntu yaguterera inda mu rugo. Wakigoryi cy'Imana, wowe urahamagara kumbaza amushenze. Data we. Reka mbanze kubwiza akusuye bazunguza. Ubu mama wawe yaragufataga akajya kugukingiza atazi ko azavamo umuntu azagumirwa. Ubu mama wawe yaragufataga, warira akagushyira mu mugongo, akavuga ngo umwana wanjye ngo naceceke, ngo ndashaka ngo kujya ngo agashyiraho n'agashari inyuma. Nakubwiye ngo Akaguha n'imiziki Satani y'umwana. ni Akaza ibiremwa akazabyara by'Imana yashyizeho, Ubwo ibaha wowe power, wese ibaha imbaraga. Kamba wagakambakamba mu nshinge we, nagatanga impamvu yivugishwa ngo ayo magambo yose ngo kugumirwa. Mwe muzi ko nazashaka, mwarandoze. Ariko buriya, hey, by the way, ngo Ikinyarwanda unyumve neza. Kanameze Gasubiyemo ako n'urutwero kantu. Bireba ubundi nkawe, ubundi wajyaga n'agakarakara. Sye, nta soni. Umva nkubwire rero, kugeza iyi saha, wowe na ziriya nkerebende mwirwaga munsereza ngo ibiki n'ibiki, mwe mufite ibyo mwahishe inyuma. Yego ye. Ariko burya si buno. Yego ye. Ameze. Yego da. Do gusa ubundi Ufite- nkawe uri igiki? Ahubwo wereka abaze bwizwa. Nkawe uri igiki? Ntabwo uragenda. Uravuga Data. amaze mu Kinyarwanda, bro, amaze mu Kinyarwanda. Ngayitotore nyama. Komeza. Totore. Big Boss. Banza ndebe. Ntabwo ndi Hera kukubona. hera Ntabwo ndi hasi kukubona. ugeze Ndi hejuru. kubona ibirayi biri mu mufuka. N'amaso wagira ngo Gasubiyemo mara ubundi ako kantu. tabu unywa uzaye. Si wowe rizana se? Kweri. Ndi kubona umufuka uri mu birayi. Ibirayi. Yego ye. Meza. Hano sinzi aho katwuka yenda Reka noneho nkubwire. kitatamuye. Nakubwiye ngo Tatamurwa Satani n'umunuza ni wawe, ibiremwa nta by'Imana soni. yashyizeho, ibaha power, Wicucu ibaha imbaraga. nawe. Ikirobo. Maraya se yabanze mbwira. Reka nkubwire. Umva, amagambo menshi avamo ibicumuro. Aho Sibyo? kandi uri igicumuro. Igicumuro nawe. Gasubiyemo ako kantu. Nta Ahubwo uri soni. igicucu Uko kibi cyane. ameze. Mana yawe. Ubundi ubwo uwo mutwe uratekereza? Ase ubu woga kugira ngo bigende Uwo mutwe. Ntuzi. Wowe reka mbanze mubwize ukuri. Nanakubwire. Wowe. Aka kanya ubu ngubu ngiye no kuguha agaciro. Ntabwo naguha agaciro karengeje iki kibiriti. Kuko wowe wireze Se, umaze kubwiza ukuri. Ndakubwiye Mana, wakumva. uze ubwo navuga ngo iki? Nakubwira ngo iki koko? Gusa icyo nakubwira inama, niba wumva wiyumva neza, nimba wumva ushaka ko dukora nawe dukorana mu mitsi, ukumva ko ufite imbaraga zo kujya mu mitsi ku munwa wanjye, ngwino hano nkwereke aho tujya kubisobanura. Mama yangu, Wakimara. game over. Neza, nakubwiza ukuri. Ubu ngubu imbere yawe ufite nk'imyaka nka 90 n'ingahe. Uri ikintu cya mbere, ejo bundi wirirwaga wambaye ubukanda, wirirwa wambaye ibintu bya rumbiya, wirirwa mu bijumba, wirirwa utoragura ibijumba hakurya iriya. Si wabonaga Atsindwe n'ingurube? na Yesu. Eh? None reba ibyo utangiye kujya, none utangiye kwiyambikisha ubuntu bw'ubupantaro n'ubuntu bw'ukweta. Kamanze mubwize ukuri. Kamanze mubwize ukuri. Cyangwa se nturangire akazi ujye i Remera, ujye gucuruza, ujye kuba indaya nimba aribyo ushaka. Wakigoryi wowe. Ku cyumweru cyashize wagiye wambaye. Urahamagara. Urabona njyewe ndi umusore, nigende warangiza ukajya kumbwira ubugoryi wakigura Rwanda. Gicoco gusa. Uzi ko ufite agaciro nk'akahita ungagaceza. Wakimara dore wakigoryi wagitambara we. Komeza, Big Boss. Satani Kamba kambe mu migozi. Kambakambe mu nshinge. Buri kintu cy'ikigabo. Kandi nakumenaho Ubundi- shatari. Ahubwo wowe. Uri No, igicucu. nta magambo menshi mfite. Wowe se ugira kuvugana nawe. amagambo? Ntayo Nta bigambo, mfite, nta nta bikorwa, uri iki? Uziko nananakuyobewe. Ahubwo urakweduka nka Nkubwiwe n'urwo rukara Ahubwo rwawe. Gusa ko mu bwana ubwo karwana Ndetse agenda umuzungu wakazunguzanya muziko. Kakubayeho mwenuze ngira ngo Nakubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Starabag, banza urebe inkweto Karagumiwe. nambaye. Naragumiwe. Noneho ikindi utari uzi, bro, ubura uwo mutwe, ubura uwo mutwe. Mva wako ufite urutwe. Ngiye Uruhanga rumeze nk'urucucu. Ngiye gukora mariage. Gukora mariage, Urabizi. Toka. Wese Bro, Data nkwereke. we. Yewe, ibyo mwari mwarakoze byose byabaye A a Z. Aho uri ikigoryi, Imana ese Ukumva? akamaze Njya gukora ubukwe rero, umusore reka w'ikigoryi yaba adafite ubwenge yashaka No. umwana iki? Ikintu cya mbere, Ahubwo uri se ikigoryi igicucu. kikurenze ni iki? Azimana kuzi kuzi ukuri. Uzi nese ibuka cyagiye ntiwatetse igikoma ugashyiramo umunyu. Bose uzateka igikoma ugishyiramo umunyu. Gasubiremo ako None se kantu. reka Ukuntu uri nkubaze. ikimara. Reka nkubaze. Ukuntu uri Haje ikigoryi. haje nakugaburira ngo ukibure. None se abantu banywa igikoma kirimo umunyu? Ukuntu uri igicucu. Igicucu nawe. Ubu uwo mugabo kandi nawe Nawe barateruye ubwanwa ngo nk'ubw'isekurume. Ubwo isekurume nizo genda iki? Yewe, uri Ese isekurume? Gasubiremo ako Ese kantu. nzani ubwanwa bw'intuza? Burasetse nuko uzi ko bajya gufasha umwenda barawutabuye. Ndasetse. Nuko da. Ndasetse ko ndi mu Gasubiremo ako byishimo. kantu. Yego. Nge- umva. Yego. We. Nawe ndabatumiye. Ndabatumiye na za nkerebende zimeze nk'intuze. Mwirirwa mugenda mumeze nka Reka manze nkubwize ukuri. Nta mbwa y'icyatsi ndabona, nta mbwa y'ubururu Nakubwiye ngo ndabona. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Maradura kitazi Si ni ubundi iki? ushingira ku cyo uvuga ko ndi ikigoryi? Dore ingingo ya mbere Ahubwo ukuntu ari wowe dore ingingo ya mbere rumara dore ingingo ya mbere rwabuze ikwereka ko uri ikigoryi. Urumva? Ingingo ya mbere mbanze nkore ukuntu uri ikigoryi. Ikintu cya mbere, iwanyu warabananiye, ntuzi kurera umwana, ntuzi guheka umwana, ntuzi guteka. Wowe ufata umuceri ukawuvanga n'ibijumba. Sinzi Ukuntu uri ikigoryi. Sinzi guteka. Umuntu minini inyama, umuntu minini igikoma. Wagira ngo uri ikigoryi. Mwana, ahubwo wowe uri wowe ikigoryi. Wowe uri ikigoryi. Komeza, big boss. Wowe Ahubwo n'ubwenge bukujyana kuri toilette sinzi aho bukura. Niba wagira ubutira, wambereye toilette. Niba ubutira. Wambereye toilette. Wowe. Igicucu. Hakemeza. Hari igihe tuzahura nimugoroba nkayagukubita. Baba. Hari igihe tuzahura nimugoroba nkayagukubita. Uzapfa. Uri igicucu. Nuko uburyo no Uzapfa gusa. Pediatre Ariko ntabwo- nari nkwabarikiye. Yego. Nari Yego. nanakuyobewe, man. Ni Yego. ukuri. Dabaye bagari. Ah. Agakara Eh. ikintu kikumbwiye niyo ngofero. None se Iyo ngofero niyo mpamvu imisema agakamba kamba. Ahubwo uzabwire umugabo waze nkamutize ndagiye ko ajya gushaka kambaye nakiyo mbwa kuko nta mugabo urimo. Iwacu nta muntu wigeze Yego, yiyahura. da. Iwanyu bariyahuye se? Shagenzi benshi biyahuye. Bande Manje gaze mubwize ukuri, ubu aka kanya wowe icyiciro nacyo twagushyira mu baga aka kanya. Uri kumva? Ubu ngubu ugomba kuba wamenyera yuko wowe uzapfa gusubiza ngo nakubwira ngo nta mugabo uzabona cyangwa uzagikizwa niwishakira abakecuru. Nta mugabo nzabona. Ubundi umugabo si niwe mugabo yakwemera. Niwe mugabo yakwemera. Ino so tugiye gukora mariage. Ubu ubundi kwasaze. Ariko tugiye ugeze gukora mariage. ugeze ubona imbwa yambaye rinete. Akira naberwa ntabyo ujya ubona. Imbwa. Na soko nararoingia. Ibisa nkawe. Ngaho, ndetse uwo mugabo wawe we yambaye rinete. Ibisa nkawe. Yego. Ubukwe ibaze ngo abageni bazagendera ngo ku magare. Nibwo bukwe nzaba mbonye bwinjije mu Rwanda. Ahubwo buzaba bwanditswe Ni Na Petero soko nararoingia. buzaba bwanditswe Kandi amateka ngo ugiye mu gushakana na Joriji. gihugu. Joriji uko yaba ameze Ngaho ibaze, kose ariko ibaze. ni Ubu se ko umugabo. Joriji nk'uko inkoko yavuze ngo akaryama mu magi, wowe uzabyenda ute? Nawe muzazamure mujye kurisha hejuru. Ubwo mwe muri ba perezida. Data Inama we. nakugira. Emera ugume imihanda gutya. Kuko wabuze no gutera inda koko. Ngubu imihanda se. Wabuze no gutera inda. Ntera inda. Kuko ugira Nahitewe ubwo. n'umugabo se tugiye kubana. Wowe se ugira umugabo? Nta mugihe se tugiye gukora Baramudownloadinga mariage. se? Kuko numumagaza umwanya ngiye kandi mba nifite muri za business zanjye mba nigira Aba se ugiye n'ubu ugiye kwiba. Kwiba Kwiba se- agakapu kaba kari niki? Nari nuze nari n'imfunguzo harimo agakingirizo. ucurisha. Nzakugura. Data. Kagurirwa ni kagurirwa isanduku. Komeza. Satani.